kanongera ngo ikaze ukurikiye mwarimu TV aho waboherereye hose nizere yuko umeze neza cyane weekend yawe cyangwa se ibihe byawe komeza kuba neza cyane nawe kandi utameze neza nta kundi buzima niko bigenda gusa izere yuko Imana iza kubigenza neza hayuma rero nk'ibisanzwe nitwa JC uri kuri MTV mwarimu TV hayuma rero nkaba nkuzaniye inkuru shyashya kabisa inkuru itangaje uyu mugore niwe wambere muri Afrika ushobora kuba yarabyaye abana benshi kandi ku myaka ye mikeya cyane uyu mugore yitwa mama Uganda yes mama Uganda rero akaba azwi ku izina rya mama Uganda nyine ariko amazina ye nyakuri yitwa Mariam Nabatanze uyu nguyu yabyaye abana 44 ku myaka 40 ni ibintu bitangaje ni inkuru yakomeje kugenda igarukaho cyane mu bitangazamakuru bitandukanye icyo nakubwira nuko wakanda subscribe ndetse ukakanda share ugahereza n'abandi bakamenya byinshi cyane uyu mugore rero tujye kuvuga uyu munsi yitwa Mariam Nabatanze akomoka mu gihugu cya Uganda ayuma rero uyu mugore akaba ari we wa mbere muri Afrika wabyaye abana benshi ku mugabo umwe gusa yitwa nkuko ndabikubwiye nyine yitwa Mariam akaba afite imyaka 40 y'amavuko akaba yarabyaye abana 44 ku mugabo umwe gusa uyu munsi afite abana 38 nyine abandi nyine bitabye imana yese ayuma rero nkuko tugiye kugenda tubirambura uyu mugore yatangarije ibitangazamakuru bitandukanye yuko nta kibazo na kimwe yahuye nacyo mu kubyara aba bana bangana gutya ndetse akaba navuga yuko n'uyu munsi ashobora kubyara abandi ha hanyuma rero ubu akakanya afite abana 22 b'abahungu ndetse na 16 b'abakobwa yes hanyuma rero mu bana 44 nyina zigaranye 38 rero uko yagiye abyara aba bana ni ibintu bitangaje gusa ku myaka ya 12 yonyine nibwo ababyeyi bari bamaze kumushyingira umugabo hanyuma ku myaka 13 nibwo yari amaze kubyara umwana umwe wa mbere yes hanyuma umwana wa mbere yaje ari umwe mu gihe ahandi tuza tubabwira uko byagiye bigenda hanyuma rero ubundi uyu mugore w'umugandekazi uzwi ku izina rya mama Uganda nyine akaba yibera hari Uganda nyine niwe wa mbere muri Afrika nyine wabyaye abana benshi umugabo umwe gusa uko yagiye ababyara rero nuko kuvuga ngo ku nshuro ya mbere yabyaye umwana umwe gusa hanyuma rero ahandi agenda yibyarira imbanga gusa kabisa rwose ni ibintu bitangaje yabyaye inshuro enye zose abyara abana batatu hanyuma rero yongera kubyara ishuri 5 abyara abana 4 icyarimwe hanyuma yongera no kubyara nanone indi ishuri 5 nize ni ibintu bitangaje yabyaye ishuri nyi abana batatu yongera byara ishuri 5 abana 4 ubwo ukuntu byagiye bigenda rero uyu mugore uko agenda abisobanura ngaha umwana we wa mbere nyine yamubyaye ku myaka 13 hanyuma asigaye agenda abyara impanga ni ibintu bitangaje bitanamenyerewe mu muco wa Kinyarwanda nkuko tubizi twebwe mu Rwanda nta mwana cyangwa se nta mukobwa ushobora gushyingirwa ku myaka 12 ntibishoboka ndetse ku buryo ashobora no kubyara abana bangana gutya hanyuma rero uyu mugore niwe wa mbere nyine muri Afrika nkuko ubibona wabyaye abana benshi cyane ku mugabo umwe nkuko wagiye ubibona uyu mugore rero akaba avuga yuko nta kibazo na kimwe yahuye nacyo mu kubyara aba bana be 44 ariko uyu munsi akaba afite abana 38 gusa ngo yaje kugira ikibazo bitewe n'uko umugabo babyaranye nyine yamutaye ndetse anajyana abana be ndetse anamutwara n'amafaranga yagombaga gukoresha mu kubaho nyine bisanzwe uyu mugore rero akaba avuga ko nyine yahuye n'ikibazo cy'umugabo wamutaye akamutana abana bangana gutya uyu munsi ari kubatunga ari umwe wenyine ni inkuru kabisa ni ibintu bitangaje ndetse bitanamenyerewe abana 38 uyu munsi arabatunze ari umwe ariko akaba ubundi yabyaye abana 44 yes nitwa JC uri kuri MTV mwarimu TV nakubwira ngo kanda subscribe ndetse ukande share uhereze n'abandi bamenye byinshi ni inkuru zitangaje nshyashya zitugezeho aka kanya nkuko uri kubibona
Yes. Hanyuma rero inkuru zone nyinshi ukomeze urebe video zacu hano kuri MTV Mwarimu TV uramenya byinshi cyane.